Murahoho neza. İce kinini imyaka myinshi navutse n'imyaka kwezi cy'amezi abiri mutambone ndabizi urukumbuzi rwa rubishe murahumbuye harabasha no kumenya amakuru yanjye harabashakaga kumenya uko merewe maze iminsi ntamugaragara muri muvi zanjye ariko ni ukuri ndahari kandi meze neza mbuze aho mera mbere na mbere baje kubasuzaho muri mwese abantu mwese mu nkunda ndabazi muri mu bihugu bitandukanye bari mu Rwanda bari muri Burundi abarundi abashinga naha abapasani bo hafi abaturanyi b'iwacu abantu bari mu bindi bihugu muri Amerika Canada ni benshi ntabwo ramenye ibihugu ni byinshi ntabwo ramenye hariyo ariko mu by'ukuri mbaje kubasuhuza kandi nanabifuriza amahoro y'Imana abandi namwe The headaches, the headache. The headache. Ya umeze neza n'umutware wanjye biraryoshye ndi mu gihugu cya Amerika ni gihugu umugabane wa Amerika ya simbukumbuze ibyo mvugana ni byinshi mfite amakuru menshi guys mfite amakuru menshi ariko ndi kujya mbaze basobanurire ahari impamvu mu mazige mutambona urumva kujya mu gihugu gishyashya utarumenyereye biragora ubanza kwiadapta kwanza kumenyera imihanda Iraguna no kumenyera gukora n'umugabo guys. Ni ibintu bya mbere nyine urumva utarumenyereye biragutonda kwanza. Kujya uzabona umwanya byibuze uvuga ngo okay n'abakunzi banjye ariko barankeneye. Kambibuke niyo mpamvu rero sinjya mbibagirwa aho n'abandi hose mujye mumenya ko umuhora ku mutima wanjye mbatekereza. Ha abenshi mwagiye namumbura mu biganiro bitandukanye ariko kuri channel yanjye mwari mwarambuze. Ariko mu by'ukuri ntimugire ngo narabatereranye cyane narabataye ndabakunda ndabakumbuye nkumbuye gukora iki kubereka filime nziza ndimo kandi abizi ko munkunda mu minsi ishize ndibaza ko mwarebye filime ya Abel yavuye Burundi nizeye ko utarebye bajye kuri channel yiwe ya Abel mwirebe ya mishinzi niyo filme mperutse gukora bwa nyuma ndi Kigali ni filme nziza cyane abarundi nabonye barekunze nanjye narekunze ni nziza turanabashimira cyane ubufatanye abarundi muri kugaragaza uburyo mushaka gukorana natwe turi gushaka gukorana namwe ni ibintu byiza kandi ntabira nakwiye kwanze biranakwiye kuko ni nkaho turi igihugu kimwe nta Burundi nta Rwanda twese umva tuvuga ururimi rumwe turi bantu bamwe imico ni imwe ndibaza rero kuba dufite ubwo bufatanye bwo gukora abahanzi b'Abarundi narababonye bari gukora cyane abahanzi b'Abanyarwanda bari gufatanya n'Abarundi ni ibintu byiza no muri sinema rero ko mutatanzwe bafanira vine baje mu Rwanda twarakoze Abeli nawe yaraje bagasore narababonye nubwo ntari mpari ariko mu by'ukuri ni ikintu kigaragaza iterambere rya sinema ndundi ni nyarwanda kandi byiza pe ni byiza nicyo kintu twaburaga turamutse twe dushize hamwe murumva abafana cyangwa society twa dufite public enemy abarundi n'abanyarwanda twishize hamwe niyo twaye dukora projet ni ikintu cyiza cyane cyiza ndabashimira cyane abarundi ibintu muri gukora sha n'abanyamakuru babo barundi ni ibintu byiza ntarava kuri icyo kintu najya ngo ngire n'inama wenda gakeya muri sinema y'abarundi ndaza mfite story nyinshi bana yanjye ndamuzahumera aha akanama rero nashaka kubihera abarundi n'abarundi kazi ndajya kuri sinema kuko niyo kariyeri mbarizwamo muri sinema yanyu murashoboye pe murashoboye muzi gukora murakorana ariko ikibazo mufite
harimo ibintu by'ibintu bitarimeze neza amatiku inzangano kudashira hamwe ibyo bintu reka mvuge nko ku bantu wenda nagiye nkorana nabo nibo ngenda numvana abantu nka Fanny nka Abel hano bwara abantu nibo bakagombye kuba bashira hamwe bagakorana cyane banakundanye guys ibyo bintu by'inzangano mubishire hasi sinema ntayikorwa n'umuntu umwe ikorwa n'abantu benshi sibyo hari abakunzi b'uwo umwe hari n'abakunzi b'undi impamvu bose ngiye nabakoreye ni uko bose mbakunda sibyo kandi barashoboye rero ibyo bintu bibatanya ibyo bintu bibanganisha ibyo bintu nta kintu na kimwe byabageza usibyo gukreya inzangano bigatuma ya sinema isubira hasi kumva ko mugenzi watatera imbere ntabwo ni ibintu amaze iminsi yumva saga zitandukanye buri kintu bivuga ko nabiri maze iminsi mbuze namwe mwabyumvise ibintu by'urugo kujya mu gihugu gishyashya narahuze cyane ariko nabibonaga nabirebeshaga amaso yanjye nkavuga igihe nzabonera umwanya nzaza mbivugeho kubera ko birambabaza nyine kubona abantu tudashaka gushyira hamwe mu Rwanda nimba binahaba ariko ntibigaragara ni ukuri ujya ubona dukina na movie ugasanga abakinnyi bagiye gukina kanaka kiramana afite company ikora filime ariko turakorana muri movie zanjye zishize mwazibonaga ba mitsutsu bose babagamo bandi ba nyambo bose baba muri sinema muri filime zanjye ibi byo ni ubufatanye bagafaranga twarakoranaga ni collaboration nicyo cyiza banyakusuge usanga bagiye gufasha n'abandi ibyo bintu iyo mushize hamwe guys mukora ikintu kirenze sibyo wikumva kurenze ufite amafaranga ibyo nibikureba ntacyo amaze udafatanyije na mugenzi wawe ufite ubwo wa mugana uri mwiza urarenze urenze abandi gukina ibyo se ni ibiki nudafatanya na mugenzi wawe izo nzangano zigakura nta na kimwe muzageraho n'umuziki biwe gutyo natwe rero abanyarwanda si ibyo ko abanyarwanda ntabwo njya nkunda gupfa kubibona kenshi ya nicyo kintu nababwiraho kuko mbakunda ntabwo ari uko mbanze si uko ninjiye mu buzima bwanyu ariko mu by'ukuri iyo ukunda ikintu ntabwo ubererekera ngo uvuge ku ruhande ngo uvuge kuko Fana ni inshuti yanjye cyane ni n'umukobwa mugenzi wanjye ngo umushyigikire mvuge ndi Fana nyamara afite rezo kuba yarakoze ibyo bintu cyangwa mvuge Abel twarakoranyije ubundi yanyishuye na neza ngo umushyigikire no ntabwo bibaho kazi mukundane n'abandi ntazi abo nibo mvuze ko niba umaze iminsi ndi kubona muri saga z'iyi minsi kandi ikindi nibo bantu twakoranye wenda byagizemo wenda hari n'abatu aba babiri babigizeho ikibazo urumva abantu babiri bashwana kandi bose ari inshuti zanjye bishobora no kubateranya simbizi buri mwese ndabakunda nta n'umwe rero navuga ngo iki wenda by'umwihariko Fanny ndamukunda cyane kuko twagiranye ibihe byiza twabaye igihe kinini ndamukunda cyane ndanamukumbuye nakaragaciyemo ku barundi bene wacu rero harya ubu ndavuga iki nzajya mvuga ibintu byose mushaka kumbaza mujye mwandika muri comment mumbaze abafite amatsiko noneho ngiye kujya mbereka ibintu ubuzima butandukanye ngiye kujya mbereka imihanda y'Amerika y'ahantu ntuye ubuzima utatekerezaga ikindi mumaze iminsi mutabona movie zanjye ubu ngiye gutangira movie yitwa Visa ni filime ni seri ndi gutegura izakorerwa mu Rwanda ikorerwe na hano ni filime nziza cyane guys ndabibatuye ngiye kuzana impano nshyashya z'inaha muzabona abakinnyi beza namaze gukastinga b'inaha bazi gukina abarundi kazi umva ni filime ngiye guhurizamo abantu batandukanye kandi ndabizi ko muzayikunda ni filime ivuga ku buzima nyine n'ubundi bwa Visa ya nduva ari ibyo nzayibabwiraho cyane ariko ni movie nziza y'ubuzima abantu benshi bakunda kujya hanze abantu benshi turabikunda ye nanjye byanshimishije kuza muri iki gihugu si uko kuvuga ngo wenda navuye mu Rwanda ya ni Rwanda narukundaga ndanarukunda kurusha n'ahandi hose mba negize mba nkunda u Rwanda ku mutima wanjye ndarukunda ariko guys iyo ugeze ahantu hari opportunities ntabwo wahanga iki ni igihugu gitanga amahirwe menshi atandukanye rero ni igihugu cyiza niyo mpamvu mvuga ngo ndanishimye kandi cyiza ndi kumwe n'umugabo wanjye mbabare kuba ntaranabatumye mu bukwe ariko vuba nzabatumira hari ubundi buzaba ya rero harya nari ngeze hera
Bubenye buto okay umukana mana wanjye ubu ngo akaye ni umugabo wanjye uri kugabira abantu rero ni ishusho ari mbi umva afite ibibazo ari kumwamiresha fone umva ukuntu mbakunda ibaze ko ndi gukoresha telefone ya harya ningeze komeza uvuga proje zawe cyane kutavuga munsi yo yoviza ko nanjye nzayibona oh yeah uretse ibyo ni amatsiko uretse ndibwo aha urumva rero abari ku kubishyira hanze oh yeah uretse kugushyira hanze murumva rero iyo muvitse abari na seri nziza cyane abantu benshi muzakunda ikindi gatari ndashaka kuba nyihagaritse mu kuko muri no minsi buri no minsi nabonaga bari gukora ishusho itari nziza bari gukora ibintu nyine nanjye nkabona content yaratakaye ko nari maze iminsi nari hari kandi ninjoye directingaga ninjoye wayandikaga rero ibintu watangiye udahari biramugora asumani ndabizi ko byamuvunaga ntakatagiraga kujya byuze mubeho mudafite irungu ko mukunda gatarina ariko mu by'ukuri nanjye nabibonaga kubera bimuvuna na karite mukabonara yasubiye hasi ariko mutubabarire kuko mudukunda wallahi ntabwo mwahumye kubireba nubwo mubona ko hari ibitagenda neza ariko still imwiraza mukayireba neje indi kaza ariko mwaragabanyije umurego mwongeremo noneho filime iyo visa niramuka itangiye muzanyere ku rukundo noneho rwinshi kuko ni movie nziza cyane urumva izakorerwa inaha ikorerwe mu Rwanda inaha gukora filime biravunanye gazi biravunanye ubu kujya mbona umukameraman byaranduhije urumva biragoye cyane kubona ibikoresho biragoye cyane guys ni ikintu kirenze ya ubwo ngubwo mvuye kuri ibyo ngibyo bya proje nshyashya mfite nagira ngo wenda banze nsuhuze n'abandi bantu ntaribakirwa kugira ngo naza kujya mu bindi abanyakanya gusuhuza na shinda suza abavandimwe banjye aho bari the twins nusuwa na tifa na ari bafite youtube channel bafite channel yitwa the twins ya ndabasuhuza cyane ndanabakumbuye nkumbuye ya kamwana abantu mukumbuye kubona njyewe njye na ya kamwana mana njye ndamukumbuye azaba ari muri urakoze cyane azaba ari muri filime nshyashya yitwa viza kandi ndabizi ko arenda kuza tukajya dukomereza inaha gukina kandi noneho yakabana muzi mu bundi buryo bw'ubusinzi n'iki aza mu yindi sura nshyashya itandukanye n'iyo mwarimu muzi we yego rero shamanange iminota ni ingahe maze kuba 13 ukomeza gusuhuza maze gusuhuza twins zonyine bafitiye and ni benshi abansuhuza team gatarina nyine nibakiwe team gatarina harimo bamusinga harimo abantu benshi barebe mvuga amazina yanyu ariko team gatarina muri izi group yanyu murabizi ndabakunda cyane ikibazo cy'amasiko muri visa se abantu bakinnyi bakinaga muri gatarina nabo nibo bazaboneka muri visa cyangwa baratandukanye abakinnyi ba kuko hari nk'abantu bakundaga nyine katari harimo abazagarukamo bakeya ntabwo ari bose harimo nk'abatatu bazagarukamo ariko abandi nzaza abandi bazaza mu zindi poroje abandi bashyashya nahisemo ego wari ugeze kuri timu gatarina uyisuhuza timu gatarina ndabasuhuza cyane ndabakunda cyane mumba hafi ntimuhwema guhora umunshigikiye ndabashimira cyane pe ndabizi urukundo rwanyu mwararunyeretse mwankora amaniveriseri mananjye sinzi icyo nabitura gusa imana ijye ibampera umugisha ndabazirikana buri munsi ndabakora aniveriseri none oya ndabakunda ikindi rero sasa ikababwira sitori y'inaha rero ukuntu oya nese ubwo urangije gusuhuza abantu nabarangije abandi nzabasuhuza ejo abanyamakuru ababyeyi bo muravuga abo ntabwo bibareba unago barimo bebe wanditse ku nderanje reka nkomeze nawe ndi ibyo ngiye kuvuga noneho icyiciro ntabwo ugomba kumvugiramo icyiciro ngezemo ni icyiciro gikomeye nshaka ko wapoze sinshaka ikibazo cyawe ibibazo byawe ubijyane mu kagari ubyandike muri komenti nawe nzabisoma aha icyiciro rero ngezeho
nukufuga uburyo merewemo uburyo nakiriwe hano uburyo nahabonye uburyo hameze noneho nibyo mfungiye mu murimo icyambere rero unkigere na nyigere n'ahantu nabonye ari heza ngenda none se mere mu ndege oya mere ku kibuga se mere ku Katari ko hancanga canze kujya muri kiriya kibuga cy'indege kinini kuriya ariko ibyo nzababwira undi munsi ni story ndende kuko nyibabwiye bwakwira kuko ibyo ku kibuga cy'indege byo ni birebire kambabwira noneho ndi ngezi na numvaga ariko njye ntarahaza ukuntu natekereza kanaga ndeba muri movie abanzi ko haba amayetaje menshi menshi nihumva ko Amerika yose ari uko iteye numvaga ari igihugu kitabaho n'iparadizo ribiki haba hari abantu njye ntabwo najyaga nkitekereza noneho ntungurwa no kubona karitsiye njemo nimba ari ikibazo cya karitsiye nimba ari ikibazo ariko ntabwo ari ikibazo cya karitsiye ko Amerika bambwiye ko hari ahandi hantu hadanje heza ahantu rero nageze guys nsanga bagira n'imici bahinga n'imiciri hari n'ibyatsi umva nsanga ari utuzu mana yanjye nyine wumve ngo ntambi nyine ntabwo masebeje niho mba ni na heza ariko ntabwo ariko nahabonaga icya kabiri rero ntabwo nari nzi ko inaha haba imyumbati sinzi ko haba amadegede sinzi ko haba amateke sinzi ko haba isombe ntabwo nyine numvaga abantu baje muri Afurika kenshi ngo dukumbuye ubugari ngo dukumbuye nk'imyumbati yumva natwe tugashyashyana tukajya gukura imyumbati mu murima tukajya gushaka ibijumba kumbe inaha birahaba guys nta kintu kitabi na rukacarara n'ubugari rukacarara burabaha mu minsi izanze njyana bajyana mbatembereza amasoko mbereke buri kintu cyose mbatembereza imihanda mbereke umva ibintu byinshi bitandukanye n'ubuzima bubi ntabwo hano aba marini ahubwo aba homeless ariko nabo nyine ni kimwe n'abantu batagira iyo baba nyine nta birenze ariko iki ni igihugu cyiza guys ni ntimutuma ndi kubona nta birenze mu myubakire ahantu ndi kubona niho ndi kuvuga ntabwo ndi kuvuga ahandi ndi kuvuga karitsiye mbamo niyo ndi kuvuga mutavuga ngo hatagira abantu baba za Washington hatagira abantu baba California cyangwa za New York bajya kumbwira ngo ngo ntabwo hazi ndi kubivugira aho mba nawe hameze nk'igitaramo kagenda waretse nkivugira nakubwiye umva please ujye utanze urugero rw'igitaramo ni ukubera utavuze za Nyagatare cyangwa umva mba nakubwiye ko nakeneye iki abe ntabwo wasibye iwacu ok sawa urumva rero byarantunguye ibintu ntatekerezaga ariko uko iminsi igenda ishira nkagenda mbona ni heza nta kibazo klima y'inaha ibanza kungora pe irangora imbeho iranyica nkajya ntinya gusohoka ubu ntangiye gusohoka nta kibazo kubana n'umugabo guys nicyo kintu ntabwo mbivuze nzabivuga gutumva ejo nzi kamera batabyumva mbivuge mbega ubuzima umva ubwo buzima gukorana n'umugabo nyine kambe mbiritse ndabisimbutse urumva ni ibintu bishyashya ngahita nabwo biravuna nimugira ngo ubikore ngongo ni paradizo biraryoshye ariko habamo nini na challenge nyine ku buryo uhura n'ibintu utari uzi kuva ngo buse nshobora kumbwira gutya nyine ukumva ibintu biragukanze kuva Kundeba, nuko hari cyangwa nuko mpari urumva ariko ni ukuri ko imana ariko hari ibintu bikubaho ko avuga ntabwo ibi bintu ari nzi ko bibaho hari igihe ngiye numvise ngiye gutaha ariko nta n'ubutesi ngo ndatashye kubera iki kiri wanjye
Uy, yanze ko tujyana yenda nko guhaha nkumva birambabaje nkumva ndarakaye cyambwe nk'iki yaransize cyangwa atinze kuza. Guys, ubuzima bw'urugo ni ishuri nono cyane cyane iyo uri umutezi bebe nisi ariko hasi mbivuge Ndavuze reka ngo ni minota mbivuge 20 oh. bigeze. Navuze amarenga. Ndakubeshye okay nandi kumubeshya ariko ngo ndi minota ane nambwiye yarangiye. Guys, iyo ufite ibintu byiza byo kuvuga uragomba kuvuga, ngomba kubaganiriza ariko mfite inkuru nyinshi ariko ikintu nzakora ejo nzirirwa se ejo nzabura se mbabeshye se oya ndashaka undi munsi nzajya nshaka umunsi byibuze buri cyumweru muzajya tuganiraho gake mumbaze ibyo mushaka mbereke bimwe bitangire ako filime yo muzi tujya kubibona mu kwa mbere Buri Friday dukora ikiganiro. kabiri mu cyumweru nzajya mbaganiriza ikindi filime mu kwa mbere ku itariki ya mbere muzatangira kuyibona ku itariki ya mbere kuri Bonani muzatambona na filime Ibiza episode ya mbere ni filime nziza muzayikurikirana ya narindi kubwira iby'urugo ibindi birambuye ku rugo nzabiganira ari ikiganiro cyo kuvuga ku rugo gusa nta kindi kintu nshaka kuvugaho iminsi Abantu mike ndumazemo hari ibyo nge abasore batinya inkomi zitinya abasore batinya kurongorwa kurongorwa murongora ahubwo abakurongora abasore kurongora abasore batinya kurongora murongore n'abakobwa mutinya kongera numvaga nazanarongorwa kubera iki numvaga nje ngomba kuzibyarira abana nkikorera none se amafaranga ukabyarwa ngo byara gutuka pafu pafu ushaka umugabo pafu pafu akanerinda papa iyo nama wayigiriwe nande nari narayigiriye papa none ubu ngubu urabigereranya gute nari naribeshye nyine okay nari nari umugabo araryoha umva wimenesha mabanga icyo kiganiro nzakizaho ubutaha urumva naribyutse nibagirwa guys kwa kuba mu nzu cyane naribagiwe ikindi kintu rero nashaka kuvuga Wari uri kuvuga oya ku rugo narurangije nzarugaruka wenda ni ubutaha kuvuga wari uri kuvuga ukuntu ugiye kujya ubagezaho ibiganiro oh kabiri mu bigana bina cyumweru yeah bro ku cyumweru nshobora kuba ha bibiri ariko byakabije sinabura kimwe mbahereza kandi naberetse n'ibyo bintu ibyo mushaka byose mujye mubimbwira rero ubu ngubu rero kwa kwiri ubu ngubu ndi gushaka ibyangombwa sindabibona ndacyari gukorera mu rugo nkaba narafunguye n'akabizinesi ko guteka Hey, wari wagiye something very important. ubu ngubu narafunguye murabizi ko nkunda amafaranga kandi nkunda no gukora Ukunda ntabwo na amafaranga? cyane nkunda amafaranga nkunda no gukora sinshobora kwicara ntari gukorera Iyo ukunda amafaranga gukorana n'amafaranga. Yes araza Kandi iyo ukunda n'amafaranga nawe aragukunda. rero kubera ukuntu nkunda akazi nkunda n'amafaranga nararebye rwose ko ntarabona ibyangombwa ngo nemererwe ku cyo gukora kandi bishobora kumara amezi atanu yose cyangwa ni ndaba nkora iki nibwo natangiye kujya nkireya nkateka mbona abakiriya babiri umwe ubungubu ndi kubona abakiriya benshi cyane bo gutekera ibiryo abantu b'inahana ngo ukunda akenshi bo baba bari bize mu tuzi twabo akabura umwanya wo kujya guteka rero njyewe nta kindi kintu nkora mba niriwe mu rugo nta kazi mfite nanjye ikintu nkora rero ni ukwirirwa nakira amakomande y'abantu batekera mfite nsigaye mfite company yitwa Sia Food nsigaye tekera abantu mu makwe ubu mfite n'ikiraka kuri Noheli nzatekera abantu 150 urumva ko byatangiye kuza hari n'abandi benshi bagiye babukinga nk'uno munsi nakiriye abakiriya 7 ni ibintu byiza isaha niba igura 20 hari n'iya 15 ni udufaranga nako nino ntabwo ari udufaranga ni amafaranga menshi ari kugenda afasha mu bintu byanjye bya buri munsi guys murumva rero iyi nama nabagira rero abantu mwese muri gukurikira iki kiganiro cyane cyane urubyiruko mbere yuko nsoza ikiganiro murumva ko nta kure nta ki nta gukora ntabwo bisaba igishoro gukora ni mu mutwe kuburiho nicyo gishoro kwa kuburiho muganga ni niwe nyakwigendera Jay igishoro Polly kuburiho utarwaye udafite ikibazo nicyo gishoro kuri wowe gazi mukura amaboko mu mifuka mwebwa ngo uri kwirata ngo ufite business nashoreshe ibiryo nanahashye byo guteka mfata stock umugabo yahashye nekamo mbona igishoro ubu ngubu nsigaye mfata
amafaranga ninjije nkajya kugura iki ibiryo byanjye nkabihanga kuri stock yanjye kubera iki ni ya mind nyine gutekereza cyane kuvuga ngo ngomba gukora iki kintu mu byukuri mukura amaboko mu mifuka amafaranga ikintu cyose ikigarise n'ubu ngubu companies zacyakora ase safari abantu bashaka kubukinga bashaka gutembera bashaka kujya gushaka amapartement bakeneye amahoteli irakora sinatangana nimero zanjye wenda zishyiramo hasi muzajye mumpamagara abantu bari inaha muri Amerika cyane muri state ya Maine babyita state okay umujyi wa Portland yes abantu bari inaha hafi ahangaha muzajye munyarutsa mu muntu heze imbere guys urumva ndi kwikora agashinga gatoya nigatera imbere nzashuka abakiriya benshi ukunda kubona bakunda kuvuga ngo ukora delivery kano kugira ngo nzagiraho none nzakora restaurant nzashinga restaurant inshallah ibintu bya mbere ni gukora buhoro sibyo rero reka mbinire hano kubera ko ntago twavuga ngo turangize iminota ni mikeya kandi hano burije ntimugiye ngo ikiganiro ndi kugikora mu burije nuko numvaga imba kumbe cyane ndamubwira umugabo ndavuga bebe babarira urano nkore nganirije abantu banjye ko ndabakumbiye cyane ntako byakunda nanjye rwongeye gusara umutima ugiye guturika ariko mbabwiye bike nganiriye bike ariko byinshi birahari urumva rero cyanarasoreza mbabwira mukunde gusenga Imana ishobora byose kandi niba ufite ikibazo n'ukuri gitura Imana yonyine niyo yagukura ahantu uri wowe umva utazahava wumva ufite ibibazo bidashobora gukemuka wowe wihebye uzi ko ibintu bidashoboka nta kintu kimwe kidashoboka imbere y'Imana rero icyo navuga mukunde gusenga mutinye Imana ikindi mukundane mureke amashyari igitsangano nta na kimwe byabamarira sibyo kwiruhiriza imitima nibyo navuga ikindi abantu mwese abanyarwanda mwese muri kunyumva cyangwa bari kunyumva barundi mukunda igihugu cyanyu ibi byose ubikoze ukabikurikiza ugakunda igihugu cyawe uragikorera ibintu nk'ibyo ngibyo ikindi sinavuga hari ikintu gikomeye nashaka kuvuga ko ndakibagiwe nzakivuga ubutaha kandi nashaka kuvuga iki sorry na ibintu byose ikintu nibagejeje nzakivuga ariko cyari iki n'icy'abafanzi bawe bakeneye cy'abakunzi bawe bazacyane nzakivuga ejo cyangwa ejo bundi gusa murakoze cyane nakagaruka cyawe ndabakunda bye.